Haubwenge TV. Ndabona umupapa mwiza rwose witeye, ndabona umusore ufite baji hariya, ibintu ni amateka. Reka duhere iburyo bwanjye, urinde bite byawe? Ni byiza. Ya. Amazina yanjye ni Umugwaneza wa Rwasa rwa Kabuka, Kabuka Kamusega Buhire bwa Ndanyuzwe. Ati ndi umugwaneza, ariko subiramo numve neza. Ni Umugwaneza wa Rwasa rwa Kabuka, Kaberuka Kamusega Buhire bwa Ndanyuzwe. Wowe se ukora iki muri iri tsinda ryanyu? Nanjye nyine ni umuziki. Murakoze cyane. Twegereye papa wacu. Papa, karibu sana. Rubagiriza n'ishyamba ishyaka baririmba ingabo ya Kristo mu ntambara, ndasana n'ibyaha abadayimoni bagatatana bakiyaga ingabo y'ikibatsi. Aho naho. Ni Gasago Pascal wa Rukisi rwa Muruhura wa Byabazana bya Muhizi wa Ruhuma rwa Mujuguri wa Barema. Murabibona umusaza ari mu kazi rwose. Karibu musore. Ndishikanya ku mirwa yakozanye bagadi intwari itwara cyane mpe n'ibigwari ndarakara cyane. Ibitindikana shaka mutera by'intore sinitaza ari kimwe n'imwe naje kubataramira. Ni Hakizimana Jean Claude, nanjye ndi umutahira w'inka ndetse nkaba mfite n'impano mu misango y'ubukwe. Murakoze. Murabona ko ni ibirori, ni ibirori, ni ibirori, turatarama burinde bwira. Ambo reka duhere iburyo bwacu, ako kantu ukavuze ute? Iri ni ikondera. Murakoze cyane. Iryo kondera rikoreshwa gute? Ni uko ngo mu ndirimbo baratera ukikiriza. Mu mwanya muradutaramira tuyobowe n'umusaza Gasago Pascal, uradufasha mudukoreremo muturirimbira akantu twumve uko bimeze rwose, ni byiza. Nk'uko mubibona tuba twataramye ariko dufite ibiganiro byinshi mu gitaramo cyacu. Dukoresha ibicurangisho, tukavuza amakondera, imyirongi. Uyu ni umuduri. Ariko ikintu tugiye kubakorera, turabanza turaririmbira inka. Yego rwose. Ibyo twita amahamba mu muco nyarwanda, mu muco wacu gakondo. Hanyuma rero uyu wabonye ko ari umuduri, hanyuma ibicurangisho bindi birahari. Tuba dufite amakondera, dufite imyirongi. Nabibonye. Iyi bayita iningiri cyangwa indingiti, mu mvugo zigenda zitandukana. Aha. Wow. Tuba dufite rero ibikoresho bitandukanye, nk'uko mubizi tuba dukora indirimbo, tugakora umuziki, dukoresha za gitari zose zirahari, ibicurangisho. Uyu ni umwirongi. Biragaragara. Reka ashyiremo umwirongi wumve. Ibicurangisho byacu byose biba bigiye bihuza umuziki, ugasanga ni gakondo koko. Iyi ni inanga. Ariko ntago nashatse ko ducuranga aka kanya, tugiye kubabwira inka n'amazina yazo. Tugiye kubabwira amazina y'inka rero mu kanya gatoya tugiye kumarana. Nimushaka ko tuzakora n'ibindi muzagaruka. Ni igikoresho gakondo, ngira ngo turi intore ga buriya. Yego nibyo. Turi intore buriya, nubishaka uzaza usange duhamiriza. Yego. Tugenda dukora ibintu byose dukurikije umuco wacu gakondo w'Abanyarwanda. Icumu turikoresha duhamiriza, no mu ndirimbo zacu zimwe na zimwe tuba dufitemo imbyino gakondo, uzasanga twitwaje amacumu mu mbyino kuko biragendana n'imigara. Uzasanga hamwe dufite ingoma, byose biragendana. Ndapfura Imana uri imanzi ye, ndamutima ukesha Imana, imanzi zihinduye guta. Kandi burya kubangurira inka biruta kwicara, dore gutunga imfizi bitera ubugabo. Wino mfizi ntukarayisumba, gicuba ntugacubanga, irembo ritaha inka ntugasiba umwugari, ngo gicaniro ntugasiba ifumba ye, na mugore mwiza ntuzihebeje irembo rizagobura. Ndavuga inka ndavuga inka ni ntati ntati babahizi bayitunze bamunena bamukoye umugeni. Ngwino nkubwira inyange inyagirwa ntiyiganda yaganda abashumba bakayiganduza inkuye. Zirimo igikwerere cy'umukondo muremure ye, zirimo ibihogo bihoteye amahembe maremare, zirimo ngabo yananiye umugaragu nyirazayigagarana nkaba yanze uruhimbi mu ruhinga rwa Kinimwe yateye se basora agahinda, ngabo yanze abatutura batongana ngo ntibarwubaka. Zirimo ishongore yanze gushoka inkomati inka zaragiye abagabo. Kandi burya uramenya ntuzarumanze mu giti wipfiza yibambe bene ijana bari mwiriba wangeriwe. Ubwatsi buryoheye inka n'ubw'amanzira nzira, nzaragira ubw'amanzira nzira, naho ubwegamiye agakombe buzaragira abagabo. Urw'imihigo y'inka rubaye imbanzabigwi, imbonezamihigo ndayishorera ku gicaniro iyo zaraye zirarare. Nkundira ngabo dore amahembe ya ngabo n'ibikwiragana, amatwi yayo ni amatendera, amazuru yayo ni ibihuhamiyo. Nkundira ngabo yanze abatukira batungana, ngabo yanze urugo ruvuga umugore ngo rwavuga umuhoro yewe wangeriwe. Yasanze ndi umugabo yamenye ibera impangare ntiyatobora, baravuga bati nuko nuko cyubahiro cy'abashumba. Muze twigendagendere twigire ruguru y'abana batozo ba nyina bagakinga ibibero. Erega jyewe icyampa inka y'impinda nabinda amabuye, uwampa inka y'imari natwara ingabo, wanyongera inka y'impunzi namuyimpungiramiye. Jyewe jyewe icyampa inka cyampenda cyanjyana yewe cyanderera ibibondo. Ndavuga nyiramacumu acumitije amatwi amahembe agakirira, umucumu ubwari gahinduranya mu ibombe, nyakubahwa kuko ko inka zakubana ishyamba. N'indazi itaraza umutima mu kabande umurenze urengera iwabo mu bimbiranzira. Ikabara udasumbwa n'amabundi kibunda cyaramutse. Hanyuma rero ayo ni amahamba yazo, ndetse mwumvise ko dusoresheje n'amazina yazo. Mushaka turakomeza. Agumera inka yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, mukato n'agafumba yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, naho zaraharaye yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, mukato n'agafumba yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, ku gasoro n'amutende yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, naho zaraharaye yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, zahaciye ibikumba yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, zirakubita ibizuru yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, nkazikubita ibizinzo yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, havumera inka yewe rwema we, Agumera inka yewe rwema we, inka we inka we inka we inka we inka we Inka nyakwisakare ukinge nyakwisuku hinge Inka ukinge inka we inka we Inka ukinge.